Run. Hey! Chanono kuma na mwarimu wa mate yasazera. Cyangwa ni mibare yagashajije sha. Kuntu ngiye kubigenza rero. Run. Sakace muri zira za kubuzwa. Eko buka baso butumbi. Ngubuka basoro to ibyo vuze wabisubiramo nabisubiramo nyine wabisubiramo twumve kuri gakabaye ubutumbe ibyo David yakoreye kuri rati nako byebuka ibyo yakoreye Samsoni se warubitse ntabwo nari ko rero icara wige nige kandi tuve gusezererwa ngamasomo nakagerange twese ngo byo twarubitse ahubwo mere katirutse ndabona shewe wabate kukureba eh naho muhera mutiranya abantu nyine Bende mumbwira se naramugucungishije. Kaka kwasebye dakitisa. Kandi ubwo nawe bahumva ufite umuntu umukundana. Uraho mubatinde. Niwo mwatinye cyo dutemberanya burakungurira bombo.
kanatu butahugira abantu bikurebyo nabo bikureba umuntu w'inkumu ufite amabere bakushukisha bamboko ubundi se yangurire kirenze bombo tukiri muri prime yesero wanyanzana utuntu tutuvoma naita numutera mu maso se nimba wakwedi cyo gifu wagira ngo nange nyikwedi kandi tahora lesere cyo gitwe turakigabana ndakwashira puro ngo kugwa mu mvuta mu bwanga na gucyo kandi munaseri wanje bwo muri gupi amabere so na to fitari he amabere so anga tumje ubona ama tsenke bibuye ni ibi wese ubite wa mutwe wa mfite amagoni wa dango ni wa mfite ubukuru mwe ko so munyafo nyuma wa dango ni ko bafunduye ama bashira nyuma cyenda cyenda Dabu tatenga mabinga se agaitambuka meka ni manu kyanja kwiririri Hari kuno mari ni ame mutiye nawe Aunza gafata ntai tangere Ai kona ko singa nesha Ai tamusenge akina Hello Ora galo Tuvi ngange no busu nti kandi ibintu bikaze teka ni jyami Wera hey ngange ngange zone ni ibintu bikaze ngange zone ni mambaye ba nyire ngo bezoka Ah Basha udukurari wa mwari muje ba Akashana gaya You get it If you don't get it forget about it I don't want peace I want problems always. Why are you running? Why are you running? Umuntu kwiruka cyane byageze guturi kujya. Rero reka nkubwize kuri tips. Nge nari ngiye gufata amakaye yo mu kindi gihe ngo rwose cyundi mwaka. Ubwo no be. Oya na ujya ujya hehe. Kuki? Na ujya. Nari ngiye kugenza n'ikita. None se Leta hizegembe cyaka What? Uzuri usise sene. Ni bikira. Tuzahirwa narazi. Kisho. Ndi bati. Ari kimeshi yose ko byaje na ko. Ndabirukaho pat. Naga ko nikanyaga ta. Rekaze mwereke. Kisho. Kisho.